twagiye tuvuga cyane ku bagabo, tuvuga ibyo abagabo banga, abagabo tubahoraho cyane, tubavugaho ibintu byinshi cyane ubaye utarabibonye nawe ukabugeze ku Murimbo TV bwa mbere, wanyarukira ku biganiro by'Umurimbo TV ukagenda ukareba ibintu abagabo banga mu gihe cyo gutera akabariro ndetse banga cyane. Uyu munsi rero reka twigarukeho, tugiye kuvuga ku mudamu rero, uri abadamu murabizi neza yuko ukurusha urugo ni umuntu ukurusha umugore n'ubundi. Uwo mugore rero ni ukuvuga ngo urugo ahanini burya rugizwe n'iki n'umugore kugira ngo rukomere umugore mwiza. Tugiye gutangira tuvuge amakosa ageze kuri 67 ushobora gukorera umugore wawe neza neza ugasanga mu gitanda birabishye cyangwa se wanabikora akihangana ariko abihiwe. Biriya bintu abadamu birababangamira cyane kubera yuko hano mpazana amakuru mba mfitiye igihamya. Hari amakuru menshi mba mbifiteho yaturutse ahantu hatandukanye kuri abo bagenzi banjye. Ni ukuvuga ngo rero mujye mufata iya mbere nubona umudamu wawe aje kukwegera, hari uburyo nyine hari igikorwa utatangiye nk'umugabo kandi wagombaga kugitangira ugasanga bitumye uyu mugore yivumbura. Nta yandi magambo, nta kukubwira ati rwose hani uri mwiza, nta kukubwira ati wenda uteneza, nta kukubwira ati hani wanjye umpumurira neza wapi. Imu. Cyangwa we hindukira hano. Uko. Ndi mwiza ahantu hose, mfite uruhu rwiza, mfite umubiri mwiza pe. Ariko hari ahantu hamwe mfite inkovu za zindi z'akaga nyine. Usanga zingana nka gutya aho hano tubahaye ikaze bakunze ba Umurimbo TV. Turabasuje cyane aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'isi mu Rwanda n'aho muherereye hose ku isi mukamudukurikira umunsi ku wundi. Tubahaye karibu kandi tubifurije kugubwa neza. Turabakunda cyane rero kuko namwe nyine muduha impamvu zituma tubakunda. Mbere yanyu nitwa Sauda nimbugeze ku Murimbo TV bwa mbere, hanyuma rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko muri zose ndi twihoreramo zo kubaka umuryango. Kora subscribe rero hanyuma ujye usharinga n'ibiganiro nimba nawe winjiye mu muryango wacu kugira ngo dukomeze tubane kandi tubane mu muryango. Ibyo dukora rero byose biba bishingiye ku muryango, twigishanya, tugirana inama, twungurana utuntu tumwe na tumwe dushobora kudufasha mu buzima ndetse tunagira gute tunibukiranya ku bintu bimwe na bimwe usanga abantu baba bararangaye cyangwa abantu batitaho kandi ibyo bintu ari ingenzi mu buzima. Nk'uko rero dusanzwe tuganira ku bintu bigiye bitandukanye cyangwa ku ngingo zitandukanye, uyu munsi rero nabwo tugiye kuganira ku ngingo nziza cyane, tugiye kugaruka ku bagore. Tugiye kuvuga ku bagore tuvuge ibibi cyangwa se inenge banga cyangwa se ibibi banga mu gihe cyo gutera akabariro abagore. Cyane ko twagiye tuvuga cyane ku bagabo, tuvuga ibyo abagabo banga, abagabo tubahoraho cyane, tubavugaho ibintu byinshi cyane ubaye utarabibonye nawe ukabugeze ku Murimbo TV bwa mbere, wanyarukira ku biganiro by'Umurimbo TV ukagenda ukareba ibintu abagabo banga mu gihe cyo gutera akabariro ndetse banga cyane. Hanyuma rero yaba mu gihe cyo gutera akabariro, yaba mu buzima busanzwe, imyitwarire nyine ishobora kumufasha kugira ngo amererwe neza. Yose twagiye tubiganira ariko hari n'ibindi byinshi tuba tukirimo kugenda dusoma dushakisha amakuru atandukanye yadufasha kugira ngo ibintu bigende neza. Uyu munsi rero reka twigarukeho, tugiye kuvuga ku mudamu rero, uri abadamu murabizi neza yuko ukurusha urugo ni umuntu ukurusha umugore n'ubundi. Uwo mugore rero ni ukuvuga ngo urugo ahanini burya rugizwe n'iki n'umugore kugira ngo rukomere umugore mwiza. Uyu mugore rero nawe akeneye gushyigikirwa, nawe ni umuntu hari ibyo ushobora kumukorera bigatuma yangiza ibintu byose kandi tubizi yuko ari we noneho wakagombye gushingirwaho kugira ngo urugo rwiza rube ruhari. Hanyuma rero tugiye gutangira tuvuge amakosa ageze kuri 67 ushobora gukorera umugore wawe neza neza ugasanga mu gitanda birabishye cyangwa se wanabikora akihangana ariko abihiwe. Hari igihe wajya guyakora wenda wumva ntacyo akubwiye cyangwa se ukayakora nkana, ariko guhera uyu munsi nubona kino kiganiro umenye yuko niba ushaka kwibihiriza uzajya ukora aya makosa, ariko niba ushaka kuryoherwa uhita utandukana nayo burundu. Ikosa rya mbere rero abadamu banga cyane mu gitanda ni ukutamwitaho nk'aho adahari. Sibyo, iki kintu cyumve kutamwitaho nk'aho adahari ni ukuvuga ngo buriya abadamu ni abantu
babaho bameze nkaho nyine bari munsi kandi nubundi niko bimeze abadamu bundi bari munsi y'abagabo sibyo dukurikije wenda nuko Imana yabaremye byose murabizi umudamu rero kwa kundi uburi mwi munsi yuri munsi kugira ngo ube hejuru akenshi biba bikugoye usanga rero ari ba bantu ashaka yuko abenshi nubwo wenda hari abari sharp usanga bagira ariko ntabwo biba nyine bigaragara neza cyangwa se ntabwo byihuta ndavuga kuba yatangiza igikorwa sibyo hari igihe umudamu wawaza kugira ngo mbasobanurire neza aza kugira ngo mukore icyo gikorwa akaba atatinyuka kukubwira iki gikorwa ngo ndagishaka cyangwa se ndashaka ko dukora ibi bintu amabanga y'abashakanye yaza nko kuryama yakuryama nk'iruhande ukaba udashobora no kumukora udashobora wowe kumwakura cyangwa se gutangira kumutereta biriya bintu abadamu birababangamira cyane kubera yuko hano mpazana amakuru mba mfitiye igihamya hari amakuru menshi mba mbifiteho yaturutse ahantu hatandukanye kuri abo bagenzi banjye ni ukuvuga ngo rero mujye mufata iya mbere nubona umudamu wawaje kukwegera umwegere nyine umukarise utangire kumwereka isinye yuko ashaka ko mujya muri mundo sibyo abantu kiriya gikorwa bakikora mu buryo butandukanye niyo mpamvu rero hano iyo abo badamu iyo udatangiye kumukoraho usanga we aje kubikora ariko bimubangamiye nam icyo ni ikintu cya mbere kumwitaho cyangwa se kutamwitaho nkaho adahari kandi we aragukeneye ariko ntabwo nyine ari kukubona ikintu cya kabiri ni kumubwira amakosa ye yakosheje ndetse yaba kuri uwo munsi cyangwa se n'ikindi gihe mu gihe cy'uwo mwanya reka dutangire n'ikosa rya mbere rero abadamu banga burya kuba wamubwira amakosa ye yakosheje mu gihe mu mwanya wo gutera akabariro sibyo turi abantu kandi turi urubavu buriya turi abantu bakunda kugira udukosa ugasanga akenshi dukosa tutanabizi ko twakosheje sibyo noneho rero hari abagabo usanga urabona ko abagabo akenshi ntago bakunda kuvuga hari n'abadakunda guhita bavugira hako kanya ugasanga yakubonye ko wakoze ikosa wenda n'urugero ritanarenze ariko we rikamubabaza noneho mwaza kugera mu gihe cy'igitanda wowe hawuna habari nyine ntago uzi ikibazo uzi yuko mugiye kwiryamira ugasanga umugabo arakubwiye ati umva ibi nibi wakoze kabisa byambabaje byandakaje urumva kiriya kintu ntabwo ari cyiza kujya kumukosorera hehe cyangwa se kumubwira amakosa hehe mu gitanda igihe mugiye kujya kuryama cyangwa se igihe mugiye kuryama mugeze ku gitanda ugatangira kubimubwira hari ababikora ariko mumenye yuko ibi bintu ni bibi cyane kumukosorera mu gitanda ku makosa yaba yakoze hanyuma ikintu cya kabiri abadamu banga mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se mu gitanda nuko utamwitaho nkaho adahari sibyo utamwitaho nkaho adahari rero bisobanuye iki bivuze ko hari igihe usanga urumva kubera karemano yacu cyangwa se kamere yacu tumenyereye uko umugabo ari we uri hejuru hanyuma umugore akaba hasi y'uwo mugabo we kandi koko niko bimeze niko Imana yabiremye ntago twebwe tugiye gufata ngo tubihindure sibyo usanga rero igihe cyose bitewe nuko imico y'umugore n'imico y'umugabo iratandukanye ni nk'uko umugabo ari we wifata nubwo utavuga wenda ngo ni ku isi hose mu bihugu byose ariko buriya mu muco mwiza umugabo niwe utereta niwe ufata iya mbere ikindi kandi yaba muri byose yaba kujya gusaba yaba kujya gufata umugeni yaba no guporopoza yaba muri byose rero aza ari we wa mbere icyo nshatse kuvuga rero hano kumwitaho nkaho adahari mu gihe cyo mu gitanda usanga umugore aje ari kubishaka yuko mukora sex cyangwa mukora amabanga y'abashakanye ariko ugasanga hari umugabo utamwakuye akakwihorera ubwo rero bimba mbivuga kubera amakuru menshi mba naramaze kugenda mfata ugasanga rero ntabwo ari kugukoraho kandi wowe urabikeneye ko agukoraho ariko nyine urumva abantu ntabwo ari benshi batinyuka hari abatinyutse ashobora kuvuga ati sheri ndashaka ko akabitangira ariko ntabwo ari bo benshi tujye tuvugisha ukuri abenshi rero
ashaka nyine umutangirira icyo gikorwa mugasanga hari n'igihe kitanakozwe cyangwa se ugasanga hari n'igihe iyo gahunda yo kubanza guteretana no gukora bwa kwa gutegurana ntabwo ibayeho kubera yuko hari uburyo nyine muta hari igikorwa utatangiye nk'umugabo kandi wagombaga kugitangira ugasanga bitumye uyu mugore yivumbura iryo ni ikosa rya kabiri abadamu banga hanyuma rero ikosa rya gatatu ni ukumubwira inenge zimuriho umwihenura umwihenuraho ni nko kuvuga reka mbahe nk'urugero nk'ubwo kamubwira uti ako nk'ubwo byo bibere byawe bingana gute hari abantu babivuga pe wenda ariye mbuye warumva kabisa ari furi nta kibazo ugatangira ukamubwira nk'ibyo bibere byawe ubwo bingana gute mama kana cyangwa se shiri bo iyo umubwiye icyo kintu wowe ushobora no kubimubwira like wumva kuri mu gukina ariko umwangije mu mutwe ubihije igikorwa sibyo hanyuma rero iryo naryo ni ikosa mu makosa abagore banga cyane kandi abagera ahantu habi cyane ugasanga kandi yangije ibintu byinshi hanyuma ikintu cya kane rero ni ukumubwira yuko abo mwakoze imibonano mbere ye cyangwa se abo mwigeze kuryamana cyangwa hari abo mwigeze kuryamana bamurenze ku bwiza yaba ubwo ari bwo bwose wabushatse kuvuga yaba ubwo ku mubiri yaba ubwo mu mabanga y'abashakanye nyine muri nuza mu gikorwa ugatinyuka ibyo ko hari abantu babivuga hamubwira ati sha wowe turi kubikora nkumva ntabwo bimeze neza ariko mbere kandi ko kanaka se ko twabikoraga bikaryoha iryo ni ikosa rikomeye cyane abagore banga cyane mbese ku buryo ntabwo nta muntu ukuntu mbibabwira iyo urimubwiye wowe ushobora kuri umubwira ukagira ngo ni ibintu birangiye ariko umukoreye ikintu kibi cyane kibi cyane hari abantu rero babivuga hari abantu bihutira kuvuga akavuga ibintu byose ntacyo yitayeho ugasanga yangije ibintu ariko nyamara wenda atabizi cyangwa se ari ukutagira icyo witaho abagabo rero mujye mugira ibyo mwitaho cyane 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 mu bintu byerekeranye na disipurine yo mu gitanda mujye mubishyiramo akabaraga cyane hanyuma rero tugeze ku kintu cya gatanu ushaka kutaba romantike ikintu cya gatanu ni ukutaba romantike hari amakuru menshi mfite kuri ibi bintu impamvu mba nongeraho ko mfite menshi ni uko hari nayo ngenda mpabwa nka reyalite nyine ya ba nyir'ubwite akakubwira ati umugabo wanjye ntiyankoraho wenda ngo nankare se afata intoki ze zihere wenda like ku rutugu zimanuke zigere ku kibuno cyangwa ku maguru umugabo wanjye ntiyansoma umugabo wanjye ntiya donko kwa tuntu nyine duko basi reka tubyite mujye mukina igihinde sibyo mujye mukina igihinde kubera yuko na kamaro ni uburyo ni urugo rwanyuma muri kubaka nuko ugasanga rero umuntu arakubwiye hindukira umuntu arakubwiye ngo hindukira cyo basi ubwo nyine ugakora iki ugahindukira nyine umuntu arakubwiye ati nima uko nyine ubwo nyine nawe ko wakuze inshingano zawe ugatanga nyine nta yandi magambo nta kukubwira ati rwose hani uri mwiza nta kukubwira ati wenda uteneza nta kukubwira ati hani wanjye umpumurira neza wapi ima cyangwa we hindukira hano uko ibi bintu abagore barabyanga barabyanga ntabwo babikunda mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se mu mwanya w'amabanga y'abashakanye baba bakeneye ube romantike umureba kurebe umusekere museke umukoreho niba munaryamye umwongorere twa tugambo twagiye tubabwira hari videwo yo gutegura umugore kugira ngo aguhe neza uryoherwe wishime iyo videwo
abatarayirebye mugende muyirebe mushobora kureba ibice nyine ushobora gukoraho umudamu akaryoherwa cyangwa se nawe ukaryoherwa mukaryoherwa mwese kora ko mwateguranye neza ku mwanya wa gatanu rero hari kutaba romantike mu gitanda yutari romantike mu gitanda umugore arakwanga nyine ntabwo yakwanga kubera ko nta kundi yabigenza ariko ni ibintu bimwe atishimira rwose habe na gato gerageza rero ntago biba bigoye cyane nta hanyuma rero ku mwanya wa gatandatu niho tugeze umwanya wa gatandatu abagore ntago bakunda umuntu utabashimira ku byiza yakoze umugore waguhaye neza ababizi pe ababizi neza my dear noneho rero abagabo benshi nkurikirije nayo makuru amara kurangiza igikorwa ntikirangiye se nta kindi akiryamira cyangwa se akibyukira akigira muri gahunda ziwe ariko burya nanone nkiraho mbibutse ko numara gukora amabanga y'abashakanye ntugahite wirukankira kubyuka ujye ubanza uryame ho gatoya kugira ngo umubiri wawe wongere wisuganye umera neza kurushaho sibyo nuko ubwo rero usanga amaze gukora icyo gikorwa nta jambo nta urakoze sheri nta byari biryoshye nta ni bibi cyane ibi bintu abadamu barabyanga hanyuma rero ku mwanya wa karindwi kumunenga cyane kunenge afite nyine ku mubiri we mu gihe cy'igitanda ukamubwira nk'ubwo nta mabuno ugira nkawe urutwa n'inda nkawe ubwo nk'ubwo koko nturi inzobe nyine utuntu nk'utwo murabizi ko tubaho hari abagabo baba bameze gutyo ese reka mbabaze umugore wawe ushobora kumurongora ntabwo wabona umugore wujuje ibintu byose uko ubyifuza biri bushimisha amaso yawe nk'ubu ngubu hari umuvandimwe wambwiye ati ndi mwiza ahantu hose mfite uruhu rwiza mfite umubiri mwiza pe ariko hari ahantu hamwe mfite inkovu za zindi z'akaga nyine usanga zingana nka gutya aho hantu sinirirwa mpavuga ati izo nkovu ni nini ku buryo ziteye n'ubwoba nibyo byari rero nta mwiza wabuze inenge rero wijya kujaginga umugore wawe kubera yuko umubiri ukora ibyo ushaka sibyo iyo ushaka uba uzajya ureba ntumubone inenge wari kwiremera uwawe ashobora kuba afite ikibuno kinini ariko nta mataye afite ashobora kuba afite amataye ariko nta kibuno ashobora kuba afite ibyo byose ariko nta maguru manini afite cyangwa se nayo afite yuzuyeho intuza ibyoya cyangwa se n'ibindi bintu byose wowe wabona ko ari nk'inenge ariko nkubwiza ukuri ko ntago aba ari inenge ushobora kuba umugore wawe afite mu nda zeru ariko afite nta n'ikibuno agira cyangwa se afite n'amabere manini ibyo byose iyo wagiye kumukunda uba wamubonye ntukazajya kumujorora mu gihe cyo gutera akabariro stop niba wabikoraga kabisa stop nimba uwana afite no kubimubwira fata nka time wenda ubundi reka mbaze nk'abagabo bajya bakora bino bintu cyangwa se n'uwabatekereza kubikora nk'icyo gihe wenda ugiye kumubwira uti nta mabuno manini ufite usibye kumwangiza mu bitekerezo akajya gutekereza ko uri umuntu mubi wenda abagore rero ukamubwira ukuntu dutekereza ashobora guhita atekereza ati buriya ashobora kuba hari uwundi yabonye yirirwa areba ufite amabuno manini icyo akaba ari cyo atekereza mbese ugasanga nyine umwangirije ibitekerezo byo urabiyobesheje usibye kumuyobereza ibitekerezo ubimubwiye ko nta mabuno manini afite urugero waba ushaka ngo abikoreho iki umubwiye yuko ananutse birenze waba ushaka abikoreho iki umubwiye ko abyibushye birenze uri kubimucyurira nk'ubwo buryo turi kubivuga waba ushaka abikoremo iki
Icyo rero nababwira abagabo beza, abagabo bacu batware, turabubaha, turabakunda cyane. Iyo umugore yagushatse aba yumva nyine uri king we, uba uri umwami we, mubera umwami, sibyo? Umuhekeya umwiteho. Nyine akubera umwamikazi, anabifiringa tuma nyine agira ituze. Sibyo? Ibintu byo kujya kumunenga. N'umunenga yaba ushobora kunenga umuntu nyine muri blog kwa mugabo uti n'ukuri mahana mbega ururenge ufite we sawa ariko ibyo cyo ntaba hari ashatse kukwereka ko nyine wakagombye kuba umwataka kugira ngo icyo gikorwa gikorwe mu gihe abona yuko utakitaye kubera ko aragushaka nyine aragukeneye ariko mu muco ntabwo we aremererwa kuba yakubwira ngo ibi bintu ngo ndabishaka sibyo n'umudamu arinda b'umudamu akagira umwana umwe akabyara kabiri adashobora kuba yatinyuka kubwira umugabo ngo ndashaka ko dukora ikintu gikorwa ariko twagiye tuganira ibiganiro tubwira abantu badamu amprisi no muri groupe reka tujye tubibaganirizaho tubibasubiriremo kenshi yuko ibyo ni ibintu bya kera byarahindutse abantu bakwiye kureka bo ntago baba zavuyeho ariko nanone bakagabanya isoni kubera ko zirisha uburozi nanone rero nuko nguko bimeze twavuze ku byo abagabo banga reka tujye tugenda tuvanga bose kubera yuko twese turi bamwe turi abantu buri muntu wese akunda ikintu cyiza ikindi kintu rero cya karindwi cya munani abagore banga muri kiriya gikorwa banga umwanda ni nacyo cya nyuma abagore banga umwanda pe banga umwanda kuza nyine ufite ibintu by'ibyuha niba unywa itabi genda wiborose n'agakorogati keza nibishoboka ufata akantu gahumura ubanze ukanyuze mu kanwa mujye mutubwira tuboherereze kuri delivery utuntu duhumuza mu kanwa nka za cloves ushobora kumara kunywa itabi noneho wamara kunywa itabi noneho itabi nyine riragora cyane ushobora kuborosa nubundi ifuke ikagisohoka ariko iyo ufashe nka cloves ukagahekenya umva umwuka usohoka ubuhumura niba muzi ukuntu cloves ihumura cyangwa se karofu agatanga wizi ushobora gufata agatanga wizi ukagahekenya kari agahumura kako niko kiganza ushobora gufata akadimu ugakata agace gato k'indimu ukagashyiraho ukagakoza ku buki gutyo murabizi ko nahabwiye ko ubuki ni umuti urugo rugomba kuba ruhorana mu rugo sibyo bibaye byiza abantu bubatse mwazajya muba mufite mu bintu by'ingenzi mugomba kuba mufite mujye muba mufite ubuki sibyo ubwo rero ushobora gufata akadimu wa mugabo we niwe ndi kubwira kugira ngo nyine utegure ube romantike ugafata indimu ugakata agace gatoya na bya bishishwa byayo ugashyiraho utwuki warangiza ukagahekenya mu gihe wamaze kwiborosa urabizi yuko nyine unywa itabi rya rindi wenda ryabaye ryinshi rihinguka ahantu ntajya amenya ntago ryabura ariko iyo rije rifite akandi kantu karyunganira kakuka keza umuntu yumva nta kintu biba bitwaye yes ubwo rero ni kimwe n'undi wari we wese yaba unywa inzoga yaba n'undi wese ushobora kuba bizi neza ko ashobora kugira umwuka mubi uturutse nko mu kanwa uturutse n'ahandi hantu twagiye tubigisha abantu bafite ibintu by'ibyuka byo mu kwaha buriya ari amavuta cyangwa se ari amaperfume twavuze ushobora gukoresha ku mudamu n'umugabo yayakoresha kugira ngo ahumure neza sibyo ushyira ahantu hose hashobora guturuka icyuya kugira ngo ubizi neza ko ufite iyo nenge muzaduhamagare tujye tubaha umuti ubafasha cyangwa se tubahe ari amaparufe abafasha kugira ngo nyine muryoshye igikorwa iyo ufite isuku mwese mugikora neza mukaryoherwa hanyuma ugasanga ibintu bigenze neza naho ubutaha ndumva nagarukiriza ahangaha ibi bintu nimubikurikiza muzubaka neza ibintu nimubikurikiza muzajya muryoherwa mu mwanya w'ariya mabanga y'abashakanye kandi kabisa ntago bikomeye muzagerageze hanyuma rero ubutaha tuzagaruka tubabwira impamvu ituma abantu iyo bagiye gukora amabanga y'abashakanye usanga
abagore bavuga ngo reka njye kunyara ziraje sheri yivanemo njye kunyara cyangwa se ugasanga arimo kuvuga sheri warangiza gatoshi umve ukamutindira kurangiza agahita yirukankira kujya kunyara icyo nicyo kiganiro tuzakurikizaho ubutaha nimuzacikwe ndabakunda cyane namwe imana ijye ibankundira kurenzaho kubera urukundo mu nkunda naho utaha ciao ciao.